Anchuti bakunzi ba iyo bakamana TV nkuko mumaze kutumenyera uyu munsi twanyarutse maze twerekereza kuri paroisse ya Gasyata haba igikorwa cyo kwibuka genocide yakora abatutsi ku ncura 25. Turi kumwe rero n'umushumba w'ururembo atangira twibwira kugira ngo tuganire. Nitwa Pasteur Kamanzi Calixte, umushumba w'ururembo rw'umujyi wa Kigali ADPR. Yego. Amuri ADPR rero mu rurembo rw'umujyi wa Kigali ibikorwa byo kwibuka ku ncura 25 biteguye gute bimeze gute byifashe gute duhereza amakuru. Twabiteguye mu buryo bushimishije kubera yuko mu maparuwase yose agize ururembo rw'umujyi wa Kigali habayeho gutegura iki gikorwa cyo kwibuka abatutsi bazize genocide mu 1994. Rero hari abakoreye muri zone ariko hari n'abagiye bakorera mu maparuwase ariko muri rusange bose barabiteguye kandi biriho biragenda neza. Bya bindi ngo kora ndebe iruta cyane vuga numve uretse gukora ingendo zo kwibuka ibiganiro nk'ibi ngibi byabereye mu nsengero hari ibindi bikorwa bishyigikira wenda nko gufasha abarokotse genocide n'ibindi byaba bikorwa na ADPR mu rwego rw'umujyi wa Kigali? Birakorwa. Dutanze nk'urugero rw'ahangaha turi muri paruwase ya Gasyata bamaze iminsi bubaka inzu bubakira inzu umukecuru wacitse ku icumu kandi bakamubakira na toilette ni bazabyerekana mu minsi mike iri imbere nk'uko babivuze ariko saho honyine n'ahandi bikorwa nk'ibyo ngibyo birateganijwe byo gufasha no gushyigikira abashitse ku icumu uretse ko muri iyi minsi yavuba batariho barabyerekana ariko mu minsi iri imbere iyi minsi ijana nicyo gikorwa kizakurikiraho. Tuvuye mu byo kwibuka genocide rero andi makuru mu rurembo rw'umujyi wa Kigali mu ivuga butumwa ni ibiki biteganijwe muri uyu mwaka wa 2019 ubwo ndavuga ibiterane byifashe gute mu buzima bw'umwuka? Mu buzima bw'umwuka byifashe neza hirya no hino mu maparuwase bariho bagenda bategura ibiterane by'amasengesho n'ivuga butumwa kandi iyo tugiye tureba za raporo dusanga bimeze neza ko hariho benshi bakomeje kwiyongera mu bwami bw'Imana bakagenda bakizwa gutyo mu minsi iri imbere tukazagenda tubabatiza. Uyu mwaka rero watangiye neza kandi turizera ko bizakomeza ari byiza kuko urabona dufite umwete mwinshi tugire ibihe byo gusenga mu rwego rw'ururembo mu rwego rw'amatorero y'uturere mu maparuwase hose mu midugudu amasengesho tuyashyize imbere ivuga butumwa turishyize imbere kandi dushaka no gukora ivuga butumwa ahanini ryuzuye ritari ryo kuvuga ubutumwa gusa no kubwiriza gusa ariko ririmo n'ibikorwa by'iterambere ngira ngo narebye nk'iki gikorwa kiriho kirakorwa hano mu Gasyata kubaka urusengero rungana gutya ni ikimenyetso cy'uko abakristo bitabira ibikorwa byiza kandi by'iterambere kandi si n'uru rwonyine muraze n'izindi nsengero hirya no hino zubakwa ariko n'ibindi bikorwa byose byo gufasha abakristo birimo amatsinda yo kwizigama no kugurizanya harimo ibi bikorwa byinshi by'iterambere. Abari kutureba baravuga bati uwo mushumba ntumuri kure atagena y'ubutumwa bw'umwihariko barokotse genocide yakorewe abatutsi ndetse n'abanyarwanda muri rusange nk'uhagarariye itorero rya ADPR mu rwego rw'umujyi wa Kigali. Ubutumwa bwanyu ni ubuhe guhumuriza abantu? Ubutumwa twavuga ni uko abacitse ku icumu twakomeza kubihanganisha turabihanganishije kandi turabashimira uburyo bakomeje kugenda biyubaka bakihangana bakarimo abagenda bababarira ibyo byose biratwereka ko ejo h'igihugu cyacu ari heza kandi muri rusange abanyarwanda turabasaba kurangwa n'indangagaciro z'urukundo z'ubumwe z'ukuri z'ubumuntu kugira ngo dushobore gusigasira ibyakozwe byubatswe kandi dukomeze gutera imbere turizera ko hamwe n'Imana hamwe n'ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika turizera ko bizagenda neza. Ni ukuvuga rero
narangiza mvuga ngo ejo h'igihugu cyacu ni heza, ejo hitorero ryacu ni heza, hari byiringiro byinshi. Imana ishimwe. Murakoze cyane. Murakoze.